kandi nabo ubwabo ntabwo bamburiye amabati, ahubwo ni ukwirengagiza abakene. Ni ukwirengagiza abakene kubera ko n'abayobozi dufite hasi ntacyo batumariye. Ni mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Bugesera mu murenge wa Musenyi. Uyu ni umubyeyi twese Esperance uri mu kigero cy'imyaka 45 y'amavuko, ufite imbyaro zigera muri 5 ukomeje gutabaza biturutse ku mwaka amaze muri iyi Burende. Njyewe nitwa Mukandirima Esperance Sara. Nkaba ntuye mu mudugudu wa Karubanza Ngabo, akagari ka Rurendo, umurenge wa Musenyi. Nkaba mbayeho nabi, mba muri shitingi n'abana banjye 5. Abo bana harimo abanyeshuri. Iyo shitingi ni njye wayiyubakiye, ariko imbere ya shitingi hari ikigega cy'inzu kidasakaye. Ubuzima mbayemo aha hantu muri iyi shitingi mbanamo n'abana 5. Uburiri bwaho ni bumwe, njye ntabwo ndyama ndara nicaye kubera abo bana tutaha kwirwa. Imvura ikagwa, imibu igatemba, isazi, imibu, ibintu byose bikadukoraniraho. Ibitabo byaranyagiwe, imyenda y'abanyeshuri yapfuye nabi, mbese tubayeho nabi nyine murabyumva. Kandi nta kintu cya leta bigize bampa usibye supaneti yonyine cya mbere. Iyi supaneti niyo nyine tugira ahangaha nta yindi. Iyo wose wagiye bigenda gute? Usiga harangaye kungu? Iyo nagiye gukora, iyo nagiye guca inshuro ahangaha nyine tuhasiga gutya, kuko ahangaha uyu mutwara utuye aho ngaho inyuma kuva yahagera nta muntu wigize yinjiramo hano, abaturebera natwe tukamurebera mu gihe duhari, kuko abana baba bagiye ku ishuri. Twegekaho kiriya cyugi uri kureba kino, iki cyugi uri kubona ni nacyo dushyiraho n'injoro nyine, kugira ngo hatagira imbwa zikurura nk'umwana uryama hano ku ruhande mu gihe nanjye negamiye kano gashitingi yenda nsinziriyeho gakeye. Akomeza asaba ko yakagombye kuba yafashwa n'inzego z'ubuyobozi agashobora kuba yava muri iyi Burende, gusa akagaragaza ko nta rwego na rumwe rw'ubuyobozi rutazi iby'iki kibazo kugeza ku muyobozi w'aka karere ka Bugesera. Nitabaje inzego z'akagari z'umudugudu, noneho ubwo bamyandikira urupapuro ndujyana ku kagari baruteraho kashe, ndujyana ku murenge, ndugejejeyo barambwira ngo nta mabati ahari. Ndababwira nti mwampaye n'amabati y'inkura ko mbayeho nabi n'abana bari mu ishuri. Ngo noneho baransubiza ngo nta mabati bafite. Njyewe nagiye ku karere kubera ko numvaga ko ariho amabati aturuka, njya gusaba ubufasha ku karere. Ngeze ku karere nakiriwe n'umuntu ushinzwe iby'ubudehe, kubera ko ntari nzi meya wacu. Mpageze rero ubwo yahamagaye ku murenge, noneho arababwira ati uyu mukecuru muramuzi? Ngo turamuzi. None ko ntacyo mumufasha, ko nta kintu turabona. Ndagaruka ndataha. Hashize iminsi ndongera nsubirayo ku karere. Tubiyeyo undi muntu wanyakiriye arongera arabahamagara, baramubwira ngo uwo mukecuru ngo dufite ngo ifoto ye ngo aba muri shitingi twarabibonye ku ifoto, ngo ariko ngo nategereze ngo nta kintu dufite. Ni mu gihe bamwe mu baturage nabo batuye muri uyu mudugudu ndetse n'aka kagari bashimangira ibivugwa n'uyu mubyeyi, aho bavuga ko yirengagijwe nkana n'izi nzego z'ubuyobozi, bagasaba ko akagombye kubagira igikorwa mu maguru mashya ngo kuko iyi mvura itagomba kuba yamusiga. Nitwa Sanyo Akimu, nkaba nanjye ntuye muri uno mudugudu w'ahangaha muri aka kagari. Turagira gutubwisha iki kibazo cy'umukecuru umwaka ugiye gushyiraho muri shitingi, mwe nk'abaturage mubibona gute? Mubona hakagombye kuba hakorwa iki muri rusange? Bo, nibyo koko umwaka ugiye gushira, gusa njyewe maze aha ngaha amezi agera ku mezi 2 gusa, nkaba ndi n'umuyobozi kuri uno musigiti, akaba n'umuyisilamu wanjye yangejejeho rero iki kibazo. Nanjye mbura uburyo nagikemura mu bushobozi bwanjye, ariko twari twagerageje gushaka wenda n'abantu twavugana nabo bashobora kuba bamufasha. Bikomeza kugenda bitamera neza, gusa ikibazo cye turakizi, namubabaje cyane. Njya ngerageza no kumusura nkaza ahangaha nkamuganiriza, ubundi niba hari n'ubufasha bukeya nkagerageza, ariko nyine ubona ko ari umumubabaje. Ubona inzego z'ubuyobozi zitaramwirengagije kuba muri iki gihe u Rwanda rugezemo, nta muntu bavuga ko nyakatsi zacitse na shitingi, umuntu bataramwirengagije. Ugereranyije n'imibereho abayeho n'ubushobozi bwe, yarirengagijwe kuko ntabwo byari bikwiriye ko ari abantu benshi bagiye bafashwa, kandi ugasanga bo niba urafite n'urwego niba rugaragara rw'imibereho. Rero nk'uyu nguyu uri muri uru rwego rumeze gutya mu cyiciro cya mbere, none n'imibereho ikomeye cyane tutanagenya ko ari mu cyiciro cya mbere, urebye niyo hasi cyane. Ubona rero ko bakabaye baramufashije, ariko
mu byukuri bakomeje kugenda basa nkabo bamwirengagiza wenda ntago twibwe twa tuzi ngo bica mu zihenzira cyane cyane ariko ugeranyije yuko abari umuntu bayeho nabi reba hana tuye mugane mu musozi nabwo umugira neza yamuhaye kiba yamuhaye akabanza ko kwihishamo niko nabivuga ubona ko ari ikibazo gikomeye cyane ngo rero nanjye icyo namusabira nuko ababishinzwe bakanguka cyangwa se nabandi bagira neza nabandi bagira neza bakanguka bakadufashiriza no mu mama kugira ngo ave muri shitingi atuyemo ndetse no mu buzima bukomeye nk'ubu ngubu bakamworohereza nyagasani nawe yazaborohereza uko byanyaruka ariko kose ko nyagasani ni umugira neza uruta abandi bagira neza ugize neza n'abamugirira neza nanjye ndabize ntaga bikwiriye ibibazo afite nanjye ndabifite pe nk'uwo mfite abana utarajya ku byawe tubanze kirebe ku byuyunguye rwose uyu mubyeyi arababaje n'ukuri pe akwiriye ubufasha n'ukuri kose umva ntako atagize ndabize yiruka nkajya ajya azanyamata zaramwirengagije pe ntako atagize rwose niba mutabare ubuyobozi nabwo niburebe bamutabare n'ukuri baramurangaranye rwose urebye n'ukuri ikibazo dufite imvura nigwa arajya he rwose icyo numva cyakorwa nuko bakora ubutabazi rwose akava muri shitingi ni mu gihe ubwo twateguraga inkuru ku murongo wa telefoni twavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Musenyi Kazungino ahakana ko uyu muturage atamuzi ntago muzi biranaza kubikurikirana ukurikije ibivuga n'umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Musenyi nta watinya kuvuga ko iki kibazo cy'uyu mubyeyi yakirengagije nkana mu gihe bamwe mu baturage batuye muri aka gace ndetse na bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze bavuga ko raporo bayikoze bakayigeza ku murenge gusa si nawe muturage wenyine uri muri aka karere ka Bugesera uriho mu buzima bugoye dore ko hari bamwe mu baturage nabo batuye muri aka gace twasanze inzu zabo baragiye bazisakaza ibishara agera ku 1,000,000 n'amafaranga tumwishyuza kuko atangiye gukora akazi mu kwezi kwa mbere gushize 2021 Aba ni bamwe mu bakozi bakoreye kampani yitwa Barungi Garden Limited isanzwe ikora imirimo yo kurimbisha amazu aho muri iki gitondo cyo kuri uyu wa kane babyukiye ku nyubako nshya mu mujyi wa Kigali mu rwego rwo kwishyuza umukoresha wabo ku mirimo bayikozeho bavuga ko amezi abaye 9 basabaye rwemeza mirimo Owen Gikunko ukomoka mu gihugu cya Uganda kuko yabishyura akazi bamukoreye ngo ariko amaso akaba yaraheze mu kirere kampani nakoreraga ikaba yitwa Barungi Company aho ngiye ndo umutekinisiye mu bisanzwe nk'uko mubibona icyo twubatse aya mabuye y'umukara mubona kuri ino nyubako ya A&M Bank tukaba twarakoranye na rwiyemezamirimo bita Owen umukoresha wayo bamwita Gikunko Owen akaba ari umugande kampani ikaba yitwa Barungi Company tukaba twaramukoreye igihe kigera ku minsi 20 njyewe nkaba naramukoreye ariko akaba ataranyishyuye nkaba nashakaga ko mumurere ubuvugizi abona amafaranga yanjye yaje y'imirimo nakoze yego nakomeje nsiragizwa muhamagara akama icyumweru akama mu kwezi mwihangana ikibazo cyanjye kigera ku mezi 9 nabona nari njya no gushaka uwaba warankoresheje kuko ngenda muhamagara kugeza izi saha maze ibyumweru biri muhamagara namfata akoresha ibindi bikorwa bari hano n'ahandi mbese kumufatisha ntabwo biba byoroshye njye mukorera yego urabona ndi umusore nyine kwiteza imbere naramukoreye ariko nkajya ngenda mfata utudeni ku ruhande nkaba ndimo amadeni menshi cyane kuko atanyishyuye amafaranga nanjye ubu ngubu kuri izi saha mfite amadeni menshi nkaba nifuza ko yama amafaranga yanjye nkaba nakishyura amadeni ndimo 100,400 ariko muri uko gukora kwacu twagendaga duhura n'ibibazo akaduha amafaranga rimwe na rimwe ubundi akatwima none twe njye ndifuza yuko yatwise amafaranga yacu kuko nagize imbogamizi umuryango wanjye warashonje njyana mfata amadeni hamwe no kunsaba mu nzu bigeretse nkihangana nkabwa abanyinzi kuko tuba tumvikana ni mu mfashe wenda amafaranga yawe nzayabashaka nyabahe bigakomeza byangana n'ubuyisaha byaranze inzu tuje kumushaka uretse ko tutajya tumufatisha iteka niyo tumuhamagaye rimwe rimwe adufata ubundi ntanadufate sinzi ukuntu bizagenda ariko twebwe icyo dushaka ni uko aduhemba amafaranga yacu twamukoreye ubundi tukarangizanya neza mu mahoro icyifuzo cyacu kikaba ari uko nadukoreye ubuvugizi akaba yaduha amafaranga yacu y'imirimo twamukoreye kuri iki kibazo twashakishije uyu rwiyemezamirimo utungwa agatoki n'abakozi dusanga ari hanze y'u Rwanda gusa nyuma yo kubona umwirondoro we tubasha kuvugana nawe ku murongo wa telefone atubwira ko ubwo azaba ageze mu Rwanda mu cyumweru gitaha azegera aba bakozi akabishyura ndamubwira nti ndi hanze tutazavugisha kwa kangahe kwa mbere ngarusa kubera ko yakoze akazi nyine kubera covid kuva twakakoze
covid itangira hagati yayo nyine twakorera mu mibereho mibi nabi cyane cyane ariko turakarangiza tumaze kukarangiza nyine tutanga impapuro zo kujya twakarangiza ubwo byabaye nyine bakajya muri system kubera project manager yabaga Nairobi project managers bari Nairobi n'ubundi n'abakazi twakoze Kigali ariko project managers babaga Nairobi babaga Nairobi bakajya mu verification yanuza y'akazi koko kagenze kuko bari kwishyura ku kazi kandi stream yose bayirangize mu kwezi ukwezi uko turi mu kunguko kandi amakuru nayatangaga nabo bambaza bigeze biri hafi kucamo bigeze biri hafi kucamo rwose urebye nta kibazo cyaba kihari anuza urebye aho bigeze ninkabirangize nicyo mpamvu ariko bavuga ati mu kimwe gitaha nimba ngarusha tuzabonana. Saba abakozi bonyine bagaragaje ikibazo cyabo mu itangazamakuru basaba kwishyurirwa imirimo bakoze ndetse n'inzego zitandukanye z'ubuyobozi usanga zisaba abakoresha gukoresha abo bafitiye ubushobozi bwo guhemba mu rwego rwo kunoza imikoranire. Janvier Kamanzi, BTN TV, Mujyi wa Kigali.